bene data turashima umwami Yesu ko aduhaye iyi minsi igeze kuri 3 tuzaba turi mu rugendo rw'isanamitima ariko duhuza isanamitima no gusenga. Reka dusengere umwanya tuzagirana. Uwiteka Mana yacu turagushimiye kuri Imana iduhamagarira umurimo wo gusenga, tugasengera itorero, tugasengera igihugu. Turagushimiye kuko wifuza gutegura imitima yacu, kagenda uduhera umugisha wo gukira ibikomere, umugisha wo kubabarira, umugisha wo gusaba imbabazi, umugisha wo kwiyunga no kubumwe kugira ngo gusenga kwacu kutagira inkomyi. Turagushimiye rero kuko duhamagariye umurimo w'igiciro, uzabana natwe kandi tegura ubugingo bwacu kugira ngo tugere ku muteguro wawe mu izina rya Yesu. Amen. Nasabwe na mwene data David kugira ngo tuzaganire kuri iki gikorwa cy'isanamitima ariko cyane cyane tugihuza n'amasengesho. Rero byaranejeje kuko si ubwa mbere byatubaho mu gihe twatangiraga iki gikorwa cyo gusengera igihugu n'itorero. So kuvuga ko cyabayeho ariko cyari gifite ishusho. Umuntu yumvaga gusengera itorero akumva yasengera irye kugira ngo rigire abantu benshi bakunda Imana kandi baba ari abagenzi bajya mu ijuru neza. Ariko nyuma muri za 1996 na 7 nibwo twatangiye kumva ko iki gikorwa kigomba guhabwa irindi shusho. Ndibuka igiterane twagiriye kuri Stade Nyamirambo turi kumwe n'abashitsi baturutse Uganda n'ahandi. Ari ikintu kinini cyane byaduhinduriye muri ikintu cyo gusenga. Ariko nanone isanamitima ritangiye kugira imbaraga nubwo twasanze ridashobora gusigana no gusenga dusengera igihugu. Gukira kw'igihugu rero harimo izi nyigisho ariko harimo no gusenga. Harimo inyigisho z'amatorero, inyigisho z'ijambo ry'Imana, hari inyigisho z'isanamitima, hari ibikorwa by'iterambere umuntu wese agakora agakoresha amaboko igihugu kigatunganirwa. Ariko nanone igikorwa cyo gusenga cyane cyane iyo dusenze dufite umutima ukiza. Aya mahugurwa nasanze ari ngombwa cyane kubera iki ni kenshi dukunda kuvuga ngo ngoma za kabiri igice cya 7:13 kugeza kuri 14 ngo ni inkengi ijuru imvura nigwe mwohereze zige kugira ngo zone n'ibindi ngo abantu bitiriwe izina ryanjye. Harimo amagambo, harimo baca bugufi bakihana bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi. Noneho Imana ikavuga ngo nzumva gusenga mbabarire igicumuro cyabo bakirize igihugu. Ibi nibyo turabivuga cyane ariko ni kenshi twagiye tubikora cyane cyane amagambo twayakoreshaga na mbere ya jenoside yakorewe abatutsi ariko tukabona nta kintu biri gutanga. Wana ukakomeza kwibaza impamvu. Umwe yaravuze ati ikibazo ntabwo ari ubwinshi bw'amasengesho ahubwo ni Imana dusenga iyo ariyo. Ntabwo ari ubunini n'ubwinshi bw'amasengesho ahubwo ni ugutahura neza ese Imana dusenga ni Imana nyabaki. Undi nawe akongera akavuga ko ikiri ngombwa ni umutima dusenganye uwo ariwo. Dusengana umutima umeze gute. Ikindi nanone ibyo dusengera ni ibiki. Ibyo rero byegeranije nibyo bigaragaza icyo twita imbaraga z'amasengesho ndetse na effectiveness, no kuvuga ese n'amasengesho agera ku byo twifuza tukabona impinduka. Tumaze kubona icyo bita experience z'ubuzima. Ndibuka cyane mu minsi ishize twari ahantu muri Côte d'Ivoire tuza guhura nabo bita Maison de Prière mu bihugu byinshi bita House of Prayer. Umuyobozi wabo yaje mu mahugurwa y'isanamitima yambwiye ikintu kimwe, aravuga ati muri iki kintu cyo gusenga nge nageze ku rwego ruhanitse kubera ko nabanje no kuba muri ibintu bya franc-maçonnerie kandi ndi mu rwego rwo hejuru babitaka ngo aba mystique. Ati ikintu cya spiritual mapping naragikamiritse cyane kandi twaragikoze cyane muri Côte d'Ivoire. Ikintu cyo ku cleansing kujya kuvura ahantu no kuhahumanura dukoresha amasengesho byarabaye. Ari ahantu henshi hamenetse amaraso mu ntambara ziwabo baragiye ariko ngo nubwo bakoze noneho n'intambara yo mu mwuka bagiye bavayo bakabona nta gihindutse. Abantu baho baracyari kwa kundi imijinya bahetamye ubukene ari bwose ubona ko bari munsi y'ubutware bw'umuvumo uturuka ku maraso atariho urubanza. Ariko yabaye muri ayo mahugurwa nibwo yavuze ati mbonye ko twakoze amakosa menshi.
ubundi abantu nibo bagomba gusengera iwabo, ntabwo wicara uri iyo ngiyo ukaza ngo nije guhumanura ahangaha. The spiritual authority nibo bagomba gusengera iwabo, ariko abo ngabo wabonaga nta mwanya tubahaye wo kubitaho ngo tubafashe byibuze gukira ibikomere. Twumvaga ngo aha hantu habaye abantu benshi barahiciwe, tukaza tugatangira tugahamagara abapasiteri n'abanyamasengesho tukajya aho ngaho nyine tukarwanira n'abarumwuka, ariko tutari twatahura neza ko ibi bikomere nabyo byari bikeneye kuvurwa. None tukabona kubatoza, akaba ari bo noneho bahabwa uburenganzira bwo guhumanura no kweza icyo twita ku cleansinga ahantu habo. Ayo mahugurwa yaramufashije cyane kuko nawe yari afite ibikomere byinshi, yaba byo mu rugo rwe, yigize gutandukana n'umugore nyine, ariko amaze gukizwa yaragiye bariyunga, ariko badasubiye kuri bya bindi byabatandukanije. Urumva yari afite ibikomere byinshi, ariko aho ngaho yarahakiriye kandi byamwongereye imbaraga n'uburyo bwo gusenga. Amasengesho ari effective, amasengesho ari effective. Ni byiza rero ko tugira uyu mwanya w'isanamitima kugira ngo amasengesho yacu agire imbaraga. Isanamitima iyo turi kwigisha abantu turigereranya n'inzu. Muri ibi bitondo bitatu nzavuga kuri bya bice, ni ibice bigeze kuri bitatu ariko ubundi ni bine. Nzavuga ku rufatiro, mvuge ku nkuta, noneho mvuge kuri ya lento n'isakaro. Muri iki gice cya mbere cy'urufatiro tuzabonamo cyangwa se tujya turebamo ibintu, amasomo, ibyo twakwita ibiganiro bigeze kuri bitandatu, ariko ari bimwe twagiye dusimbuka, ntabwo tuzabinyuramo byose. Isomo rya mbere tugiye umugambi w'Imana ku mibanire y'abantu, uko Imana yifuza ko abantu babana. Irya kabiri rivuga gushyira abantu bose mu gatebo kamwe, bya bindi tuvuga ngo nyine no gufata bose, kavuga ati bose ni bamwe, nyine niko babaye. Ikindi noneho tubona ko abantu bameze gutyo ari iki Imana ibivugaho, ni tubyita ibituranga bivuguruye, kwakira ibituranga bivuguruye cyangwa se kuba abantu bo mu ishyanga ryera ry'Imana. Hakaba kurikiraho uruhare rw'itorero mu gihugu gifite ibibazo, noneho tukaza kuvuga ku yandi masomo abiri, akababara imbere y'Imana y'urukundo, tukavuga no ku mutima, kumenya Imana nk'umubyeyi udukunda cyangwa se umutima wa kibyeyi w'Imana Data. Amasomo abiri ya nyuma ntabwo tuzayavugaho cyane kuko twayasesetse muri za nkuta, tuzareba ku munsi ukurikiraho. Iyo rero maze kujya muri aya mahugurwa, ikintu cya mbere natahuye muri iri somo rya mbere rivuga ku mugambi w'Imana ku mibanire y'abantu, natahuyemo ikintu kimwe. Nibwo bwa mbere nayishuriwe ko Imana mu bushake bwayo, muri gahunda yayo, yifuzaga ko abantu babana mu budasa kandi bishimiranye. Ikigereranyo tujya dutanga tubyita ngo ni model cyangwa igishushanyo mbonera cy'imibanire myiza ihebuje n'ubutatu bw'Imana. Iyo dufashe ubutatu tukareba imibanire iri hagati ya Data, Umwana n'Umwuka Wera, ibiranga iyo mibanire imeze gutyo: urukundo, kubahana, kuzuzanya, gufatanya. Noneho tukareba n'ibitaba muri iyo mibanire. Ibitabamo ni ishyari, ngo ndusha undi, ipiganwa, umwe amenasa undi, power struggle, avange ugomba kubategeka abandi. Iyo ureba ibyo ukabikurura uyu munsi wa none, mu gihe mwitangira igice cya mbere 26 kugeza kuri 28, ubwo Imana muri bwa butatu yavugaga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu kugira ngo ase natwe. Niyo mibanire Imana yarebaga ngo tugiye kongera muri iyi kalite y'imibanire, tugiye kongeramo urubyaro rw'umwana w'umuntu kugira ngo nabo baze babe muri iyi mibanire. Byarankanguye cyane kuko nahise nahura ndavuga nti okay, mbonye noneho vision nkanjye ukora mu isanamitima twongeraho n'ubwiyunge, byamaye vision kuvuga ngo ese kubana neza kw'abantu ni uku nguku bisa. Nari nzi ko intambara zarangiye, ntawe ukirasa undi, ntawe utema undi, ibyo nta mahoro. Ariko nahise mbona ko nk'abantu b'Imana duhamagarirwa gusubiza ibyaremwe byose muri gahunda nk'uko Imana yari yarabiteguye, muri ya kalite y'imibanire, kalite y'ubuzima. Yego twongeraho n'imibereho myiza, kurya abantu bakahaga, mbese iyo shalom yuzuye. Ariko cyane cyane nkanjye ukora mu kintu cy'imibanire, nahise nahura vision, biranyigisha cyane. Amagambo ari mu byakozwe n'intumwa
igice cya 17 umurongo wa 26 havuga ngo mu maraso amwe, from one blood, Imana yaremye ethnos, amahanga hano ntabwo ari ibihugu, ni ethnos, ni aya moko atandukanye, ngo Imana iyaha aho agomba gutura, irabagabana, bahinga abantu zabo bagomba gutura. Ubu rero byaranangaje cyane kuko nge numvaga ko isi sinzi ukuntu byayiyendekeye ko ari ingorane yaje kugira kubera icyaha, ariko ubundi ko twese twagomba gusa, ariko naje gutahura ko atari byo. N'amamvu na bya bindi iyo umuntu aririmba ngo tugera mu ijuru, ngo nta muhutu nta mututsi nta munyekongo, nge byaravuyeho kuko nabonye ko atari yo gahunda y'Imana. Imana ni ikunda diversity, ni unity in diversity, niko Imana yacisa. Niyo mpamvu n'ishyamba ritagira igiti cy'ubwoko bumwe, niyo mpamvu n'inyamaswa n'indabyo usanga n'amaroza ari amaroza afite amatandansi atandukanye. Kuki se nagera ku muntu nyambona n'inka ubwazo cyangwa imbwa, hari imbwa n'imbwa, kuki se bandaremye ubwoko bumwe bw'imbwa usanga ari ubwoko 100 dutoya tudakura, n'amafi nagiye nyabona ameze gutya. Kuki bigera ku muntu nkumva ko abantu bose bagomba kuba basa, ari abahutu cyangwa bakaba batutsi gusa, ahubwo kuba nyine hari abatandukanye, mbese ni impanuka byabaye mu nzira. No. Niyo mpamvu uyu munsi maze kubyakira, numvise cyambere niyakiriye nyewe wundi we, numva ko atari ingorane, nanone numva ko abandi bose abo Imana yaduhaye dusangira igihugu, dusangira umugabane, nabo bakwiriye kubaho kandi ngomba kubishimira kuko ariko Imana yabyifuzaga. Iyi rero ni ikintu ku banyamasengesho, numva ikintu nababonyemo cyane cyane dusengera igihugu, dusengera n'itorero, mbona nta viziyo bagira. Icyo nicyo mvuga, ese iyo banavuga ngo Imana idukirize igihugu, baba bashaka ko kimera gute? Mbona nta viziyo bafite. Niba n'uyifite umwagiriye undi akagiriye, kuki abantu batajya bicara bavuge bati igihugu cyakize kiba gisa gute, kiba kirimo abantu babanye gute, abantu bamerewe bate, abantu bakabishushanya bati ibintu byo tuzadusengera. Kuki abantu batajya kubaza Imana uti Imana, u Rwanda rwakize, ese itorero rizima ryakize risa gute? Nta viziyo. Ibyo rero nk'abanyamasengesho tusabe kugira ngo Imana idufashe. Isomo rya kabiri riva muri irya mbere, nuko kugira ngo bibe muri kwinjoyinga no gucelebratinga diversity, ubona ko kutasa kwacu byaje guhinduka ikibazo. Nibwo haje isomo rya kabiri uvuga ngo none kidobya niki, ni ya bindi twakiriye mu mitekerereze bigatuma abantu bafata abantu bose babashyira mu gatebo kamwe. Niko babaye. Ayambaye Ibrayo 12 murongo wa 15 aravuga ngo mwirinde hatagira umuzi wo gusharira umbere ukabahagarika umutima, abenshi bakahumana. Nanone uyu mugore wo mu Musamariyakazi ukuntu yabwiye Yesu ati wowe kuri umuyuda nkabumugira iki, nako ngaba Musamariya kuki unsabye amazi? Ni nako bibona kuri Natanaeli avuga ati niba uyu Yesu ari w'i Nazareti nta cyiza kihava, ubwo ntabwo ari Mesiya. Uko rero ibi bitekerezo tugira umwanya munini iyo tuwufite wo kureba ese bivahe, byabaye kera n'uyu munsi, ariko mu Rwanda ho usanga abantu barakuze babitozwa. None uyu munsi ngerere nigarukire ku ijambo rimwe, turavuga ngo dusenge, kandi tutari twatunganya ibitekerezo, abenshi bagahumana. Niba twarahumanye dusengere kumpanuka aho kugira ngo dusengere igihugu. Uyu witwa Gandhi yaravuze ati ujye ubaho icyo wifuza ko igihugu kiba, cyangwa be the change you want to see, yaba ari mu gihugu cyangwa handi, uhinduke uko wifuza. None urasenga amoko arakuzuye, ibintu byo kuvuga ngo reka dusenga ariko bariya nge sinjya mbemera, ryabo simbizi ntibajya banakizwa, manza byose bikiri muri twe, urabigushishikariza abandi. Ibyo rero aracyari ikibazo. Noneho ari irindi somo rya gatatu rivuga ibituranga bivuguruye riva muri iki. Imana ishaka ko twimuka muri rya bitekerezo cy'abantu abantu mu gatebo kamwe, tugasaba Imana kugira ngo ituvugurure, twakire our restored identity, twakire rya bituranga bivuguruye. Hano muri Petero mbere igice cya 2:9 haravuga ngo nuko mwebweho muri ubwoko bwatoranije, muri ishyanga ryera, abatambyi b'ubwami, muri abantu Imana yarunze ibakuye mu mwijima ikabashyira mu mucyo wayo w'itangaza, kugira ngo mwamamaze ishimwe ryaduhamagaye. Nge ntekereza ko ikibazo dufite abanyamasengesho benshi nagiye mbona nuko basenga ariko batarimutse. Imana ibwira Abrahamu ngo haguruka uve mu banyu, abacu bavemo ugende
uzajye mu gihugu nzakwereka. Ntabwo tuvuga ngo tuhaguruke ngo tugende umuntu asohoke iwabo ubone yatwaye igikapu ndagiye, ariko muri ibi imitekerereze, muri ibi bintu bimeze nk'umutego wagira ngo ni ibyondo umuntu yaguyemo akajya nyine ashaka kuvamo bikananirana. Imana ashaka ko tuhagarara ahandi hantu hitwa ishyanga ryera, tukakira abo turi bo mu Mana. Aya magambo mu Bagalatiya igice cya 3 urwandiko Paulo yandika Bagalatiya 28 aravuga ngo muri Kristo tuba turi bashya, nyine babiri babaye umwe, ngo muri Kristo nta muyuda nta mugiriki, nta mututsi nta muhutu nta mutwa. Ntabwo ari kuvuga ko bya bindi bizimiye, ahubwo nabwo nibyo bidutegeka, nicyo bivuga. Uwundi we nta muntu uzabinkuraho ngo bizakunde, nanjye niyo nabikwepa ntabwo byakunda, biragenda bikankurikirana. Ariko icyo Paulo avuga nuko atari ibyo bitugenga. No kuvuga ngo umuntu ukwiriye gusengera itorero agasengera igihugu no umuntu warenze ya mipaka yo kuba defined, imipaka y'idini rye. Nitwe torero ninde, ni Zayoni, ni ADPR, ni Anglikani, ni Catholic. Oya, umuntu agomba kurenga akava muri ikintu cya Hutu Tutsi twa, akava muri ikintu avuye Kongo, Uganda, twebwe Sajya abajepe n'abasopi. Ibyo bintu umuntu akabihagurukamo agahagarara. Umunyamasengesho uzasengera igihugu umeze nk'umutambyi yabaga yambaye ku mutima amabuye 12, akambara ibivuga passion, kagirira umutima babantu bose Imana yaguhaye ntagukuyemo. Nanone ku rutugu abaga yambaye 6 bivuga responsibility, ni inshingano. Uyu niwe munyamasengesho ugiye gusenga ibintu bigahinduka, utameze nkatwe kera ukuntu twajyaga dusenga amahutu n'amatutsi. Ayo masengesho yabayeho kandi rizawe yatugejeje naho ngaho byavuye. Iyo utari wahagarara neza muri uyu mwanya, byaze bikunze nubwo wasenga. Buri abanyarwanda abanyabwenge abanza kareba abantu bahari, cyangwa nk'ahari ku rubuga bavuze ngo umusenge, arabanza akareba ni bande bahari, akamenya ibyo ari busengere ku rubuga, ariko akagira n'andi asengera hirya. Imana idufashe cyane twinjire muri our identity, our restored identity, nibwo twashobora kugira amasengesho ahindura. Nabonye ibintu bikakaga iyo tutakiriza indangagaciro zo muri kuba abanyeshyanga ryera. Nabonye ibintu byagiye bitera abantu guhendagurika, uwari umututsi akaba umuhutu, akaba umututsi. Nagiye hanze ndumirwa, noneho numva abantu bambwira ngo urumva hari igihe abantu bose bazaga bavuga ko ari abatutsi kubera ko aricyo gihe bakirwaga. Noneho kuva 98 umuntu wese yazaga avuga ko ari umuhutu kuko aribo bahabwaga nationality. None ubu ngubu ujyayo avuga ko ari umunyamurenge kuko aribo nyine, kandi ushobora kubivanga byose. Ndavuga ariko abantu b'Imana, ubwo rero umuntu adahagaze muri identity ye nk'umushyanga ryera abuho. Nje byaramfashije cyane kumenya kuhagarara muri identity, kuko kera nanjye najyaga mpindagurika. Hari igihe nabayeho wumva ko kuba umunyagisenyi umuhutu ari ukubi wabo umukuru w'igihugu, ukumva ari ishema, ukajya utambuka mu muhanda uvuga ngo ntihagira umuntu ubaza ibyangombwa, nahita mubwira ngo va mu nzira we bure nta soni. Ariko igihe kigeze nanone ndamanuka ndavuga nayiga Mana, uwo nguwo nkamubwira ngo asengera igihugu. Nari gusengera ikizi, najyaga nsenga yandi nyine nasengaga amahutu nyine, nta kundi nasenga se. Icyo gihe rero numvaga nyine iki gihugu ari icy'abanyiracyo, nibagende basengebo, nyine sibo bagende byose nibatware n'ibindi baze bajyane. Uko niko narindi, kandi wamamagara gusenga nkajya aho ngaho nkamenye ibyo nsenga, ariko Imana izagufasha umutima wanjye irawimura. Nanone iyo umuntu atahagaze neza ararindagira akajya mu buyobe. Imirongo ya Bibiliya akajya yisobanura ko yishakiye. Nibuka twebwe twarabaye impunzi, hari igihe twabaga iyo ngiyo, noneho tukumva n'ubuhanuzi Imana yavuga ngo ubwoko bwanjye mbahaye igihugu, tukavuga tuti bahuta Imana yakiduhaye. Urabona babandi ukuvuga ngo n'ubuhanuzi utagira kubwumva ko wishakiye bitewe no guhengama aho wahengamiye. Noneho n'ijambo ry'Imana warisoma, umwe yarasomye aravuga ati igihe kirageze kugira ngo mugurishe umwitero mugure inkota. Akavuga ati nimubona Imana ivuze ko ibyo mufite byose mugure, tugure imbunda, bari abantu duhangane kugeza ubwo tubashyira hasi. Ubwo yasomye ni muri Bibiliya yayindi rawusoma. Rero umuntu wahengamye nuko nguko aragenda
wese kandi kuvuga ngo niwe munyamasengesho dufite yewe nta kintu bizatugezaho. Umuntu uhagaze neza ari umuperezida wo muri Amerika witwa Benjamin Franklin, yigeze kuvuga bari kurwana intambara, noneho umuntu araza kumubwira ngo ariko ko tubona turi gutakaza abantu benshi, wowe kuri munyamasengesho wasenze Imana ikaza mu ruhande rwacu. Arangije avuga ngo Imana ntigira uruhande, ahubwo wowe ugomba gusenga ukamenya uruhande Imana irimo ukajyamo. Wowe ujya utora, wowe ufata umwanya munini wo gusenga Imana iherereye he, ahubwo yisange. Ariko gukurura Imana nka Rayon Sport na APR, iyi Imana yararenganye. Ariko birakwiye ko Imana idufasha umuntu akarenga iriya mipaka isagahagarara muri identity restored. Reka nsorize kuri iri somo rya nyuma, nuko natahuye nanone ko muri gahunda y'Imana itorero rifitemo umugabane munini. Matayo ubutumwa bwiza igice cya 5:13 kugeza kuri 16 haravuga ngo mube umucyo, umunyu w'isi, umucyo w'isi. Twafashe umwanya munini wo kumva ibigisobanura iki, nibwo natangiye kumva neza icyo twakwita failure y'itorero. Kera najya kamvuga ni itorero mu gihugu nyine n'abantu batarwanisha imbunda, batagira prison, bose bakora ikintu bundi ariko uretse kuturenganya. Ariko maze kumva neza ari diagram tujya dukoresha yatumye mfashwa cyane, yerekana ukuntu Imana ivugana n'umuhanuzi, umuhanuzi agahanurira umwami n'igihugu, arangiza umwami n'igihugu bakumva batsinzwe bakajya ku mutambyi, umutambyi agaseruka imbere y'Imana. Itorero rero riri ku muhanuzi n'umutambyi. Ubuhanuzi twabubayemo igihe kirekire twumva Imana ivuga ngo amaraso agiye kumeneka, ariko kuba umutambyi biratunanira. Kubera iki? Imitima yari imaze guhengamira mu ruhande rumwe, noneho kugira ngo tuba abatambyi batwaye amabuye 6 duhengamira uruhande rumwe. Imana idufashije iki kintu rwose tukacyumva neza nk'itorero, tukumva ko uruhare rwacu mu gihugu ari twebwe bivuga ngo yatwicaje mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Ni kuvuga ngo dufite ijambo rikomeye cyane, kuko isi y'umwuka ni itegeka, iyi si ifatikana. Kuvuga ngo ibibera mu itorero, ibibera mu mwuka nibyo tubona mu gihugu. Imana idufashije tukava muri uyu muteto turimo, ibyo byadufasha none kumva aho twananiriwe, no kumva ko twataye inshingano. Aho kugira ngo tube umutwe tukaba umurizo, aho kugira ngo tube umucyo duhinduka umwijima, aho kugira ngo tube umunyu duhinduka isukari, nyine abantu baraturigata ibyacu ntiwamenya aho turengeye. Ariko Imana duhagurutse muri our distinctive identity y'itorero kugira ngo twumve mission yacu, tuvuga ko ari integral. None nidusenga tuvuge ngo Uwiteka ubwami bwawe buze, ariko turi mu ishyanga ryera, turi babandi Imana yifuza ko tubabo, tutari abantu barindagira ututsi mutwa Uganda made in Burundi, made in Congo. Oya, duhagaze mu ishyanga ryera, noneho tuvuge tuti ubwami bwawe buze, ibyo ushaka biba mu isi nk'uko biba mu ijuru. Byaramfashije cyane kubyumva muri ubu buryo. Itorero rifite guhamagara Imana no guhamagara ubwiza bwayo na gahunda zayo mu gihugu. Njye numva ari ukutivura abantu tukabajyana mu ijuru, ariko iyo si gahunda y'Imana. No kuvuga ngo ubu tuzajyayo, ariko tukiri mu isi turacyafite inshingano ikomeye cyane yo guhindura aho turi, kugira ngo gahunda y'Imana imico yo mu Mana abari yiganza. Ngiye nk'umunyamasengesho rero usengera igihugu, usengera itorero, ndi uwo nguwo wo gusengera itorero kugira ngo rimere nk'uko Imana yifuza kandi rikore ibyo Imana irishakaho. Dusoza rero ndagira ngo tusenge Imana idufashe. Ese nk'abarinzi b'inkike, abantu basengera igihugu, dufite icyo dusengera, bise turashaka iki? Tugishushanye neza, noneho tugishyiraho ngaho turebe. Ese twebwe abasenga aho nitwaba tukiri hahandi muri twa duce nyine twacu, biravuga ngo tuvugurure mwuka w'ubwenge bwacu, nitwishushanye n'abiki, nitwire mu kigare. Ntabwo uri muri usenga ariko utaha muri bene wanyu, ntabwo uri wa muhutu w'imisaraba 3 n'umututsi w'ingahe n'umutwa wo muri kangahe. Ntabwo gifite ya bindi bya kera byose uzanye ngo urumutambyi uratamba se, uratamba niki? Imana idufashe ikuvugurure. Ibindi sabireba umunsi w'ejo, ariko nk'umunyetorero nanone wumve ko ari twebwe tujye kuzana igisubizo. Uri umutambyi nibyo, ukaba n'umuhanuzi. Uhanurana bari Uwiteka aravuze, ahubwo no kuvuga ngo Imana irashaka iki ku gihugu, none ngewe irifuza ko nkora iki? Imana irashaka iki kagitangaza, niba ari gukiranuka ukabyerekana, ababyishe ukavuga ati Imana yabagaye, warangiza ukavuga uti Mana
dufashe tubabarire kandi uduhindure ibyo byombi tukabitwara kandi tukabitwara neza nta bwoba dufite nta guhengama dufite. Imana idufashe reka dusenge. Uwiteka Mana yacu icyaduha tukaba abanyeshyanga ryera turazi ko amateka afite aho yadushyize twagiye twisanga mu tubuwate ariko turifuza kugira vision isobanutse y'itorero wifuza no kuryifuza y'igihugu wifuza no kuryifuza. Icyaduha tukagaruka mu bintu nk'uko washaka ko biba tukagaruka kuri Trinity tukamenya uko byagomba kugenda akaba ari byo tugarukana nka vision bikaduhindukira intumbero kandi ukadufasha kurenga imipaka yose ndetse no kwakira inshingano neza kugira ngo tube aba citizens of the holy nation kandi tugamije kwamamaza ishimwe ryo duhamagaye tutarwana intambara z'udutsiko dukomokamo z'aya matsinda nyine ari hanze aha ahubwo turwana intambara z'Uwiteka. Urakoze Data twese mu izina rya Yesu.